Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu anyura mu mujyi no mu nsisiro yigisha yerekeza i Yerusalemu. Haza umuntu aramubaza ati, mwigisha, koko abantu bakeya nibo bazarokoka? Nuko arababwira ati, muharanire kwinjira mu muryango ufunganye. Ndabibabwiye, benshi bazagerageza kwinjira ariko boye kubishobora. Koko rero nimuzaba mukiri hanze igihe nyirurugo azahaguruka agakinga, naho muzakomanga kangahe muvuga muti, shobuja dukingurire, azabasubiza ati, sinzi iyo muturuka. Ubwo muzatangira kuvuga muti, twaririye kandi tunywera imbere yawe, ndetse wigishirije no mu materaniro yacu. We rero azabasubiza ati, sinzi iyo muturutse, nimumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Ubwo nibwo muzaganya mugahekenya amenyo mubona Aburahamu, Izaki na Yakobo n'abahanuzi bose bari mu ngoma y'Imana, naho mwe mwaraciriwe hanze. Bazaturuka iburasirazuba n'iburengerazuba, baturuke mu majyaruguru no mu majyepfo, bazakikiza ameza mu isangiro ry'ingoma y'Imana. Bityo hari abo mu ba nyuma bazaba mbere, hakaba n'abo mu ba mbere bazaba ba nyuma. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Urasingizwa Kristu. Bavandimwe, ivanjiri tumaze gutega amatwi iragaruka ku kibazo cy'umukiro cyo kurokoka, cyo kuronka ubugingo bw'iteka. Yesu Kristo ni umukiza w'abantu bose, ariko Imana yateguye umuryango wihariye, umuryango wa Isiraheli utegura kwakira umukiza, ariko umukiza w'abantu bose, umukiza w'isi yose. Umuntu rero yaje kubaza Yesu niba abantu bakeya aribo bazarokoka. Mu gisubizo yamuhaye twavuga ko ikibazo kitari ku mubare, kuko ivanjiri ya none isoza ivuga ko zaturuka benshi mu mpande zose z'isi, burasirazuba n'iburengerazuba, amajyaruguru n'amajyepfo, bakikize ameza mu ngoma y'Imana, bazaba ari benshi. Muri ivanjiri baranagaruka ko kuri abo ngabo bari bagenewe kwakira inkuru nziza ribo ba Isiraheli, ariko benshi muri bo bakinangira. Yesu rero akatubwira ko abanyamahanga bazakira ingoma y'Imana, bakaba ari abo ba nyuma bazaba aba mbere babandi Imana yanyuzeho kugira ngo igere ku miryango yose y'isi, bakibona babaye aba nyuma. Ikibazo rero si umubare, ikibazo kinatureba ni uko kugerageza kwinjira mu muryango ufunganye. Ni rwo rufunguzo. Ntabwo ingoma y'Imana igenewe bose, umukiro ugenewe abantu bose, ariko icyangombwa, icyo dusabwa ni uko kunyura mu muryango ufunganye. Nuko kwakira inzira ya Yesu Kristo, kwakira umusaraba we. Nkuko Pawulo intumwa amaze iminsi abitwigisha mu ibaruwa yandikiye Abanyaroma, twavuga ko muri twe twiyumvamo imbaraga ziduhamagarira gukurikira ibyifuzo by'umubiri wacu, gukurikira intege nke zacu, cyangwa ibishuko bya sekibi duhamagara kugwa mu cyaha. Hakaba na Roho Mutagatifu utubwiriza ibinyura Imana, duhamagara kwitsinda, duhamagara guhitamo uko nguko gukurikira Imana, kumvira Roho Mutagatifu. Kunyura mu muryango ufunganye rero bivuga ko gutsinda intege nke z'umubiri wacu, gukurikira ijambo ry'Imana ridusaba. Ijambo ry'Imana ridusaba kumvira Roho Mutagatifu,
kumvira Imana muri byose. Gutsinda ibishuko bya Sekibi. Buri wese cyangwa no mu gihe runaka hari babyiganje. Buri wese mu buzima bwe, amateka ye, imyaka ye, hari urugamba bagomba kurwana kugira ngo atsinde intege nke akurikira icyo Imana imushakaho bitewe n'umurimo akora. Isi ya none cyangwa na buri gihe duhamagara gushakisha inyungu binyuze no mu kubeshya, gukora amanyanga, kurenganya, mu kwiba, mu kubeshya n'ibindi. Kunyura mu muryango ufunganye ni uko guha Imana umwanya w'ibanze mu buzima bwawe. Umuntu nawe ukibuka ko ari mu ishusho ry'Imana ukamwubaha. Kubasha gutegeka isi, gutegeka ifaranga. Tuzi ko riteranya n'abashakanye n'abavandimwe, n'ababyeyi n'abana babo. Kubasha kuritegeka, gutsinda iryo rari ry'ibintu ndetse n'irari ry'ibintu. Kunyura mu muryango ufunganye, shitani muri iki gihe by'umwihariko kuko hari n'ikoranabuhanga, hari ibitero byinshi binyura mu irari ry'umubiri, irari ry'ubusambanyi. Kubasha kuritsinda, kubasha ko ivanjiri ivuga guca icyo kirenge kikujyana mu busambanyi. Hari ijisho Yesu atubwira ngo turinogoremo, niba ari dutera gukora icyaha. Tuzi uburyo amashusho mabi ganisha kenshi ku busambanyi adukura mu irari. Kubitsinda bitoroshye, nuko kunyura mu muryango ufunganye. Abubatse tuzi icyo Kiliziya ibasaba mu rwego rwo kubyara abo wateganyije, ushobora kurera, bwira gukoresha uburyo bwa kamere. Abubatse urugo bazi urugamba barwana, kwakira inyigisho ya Kiliziya kuri iyo ngingo, nuko kunyura mu muryango ufunganye. Hari ibitekerezo byinshi mu isi ariko kuvuga ku muryango, abahindura akavuga ko urugo atari rutakira urw'umugabo n'umugore, n'abo bahuje ibitsina bagira umuryango kandi atari byo. Ijambo ry'Imana risobanura neza ko ubwo ubutinganyi ari icyaha bidahuye na kamere muntu ndetse na kamere y'izindi nyamaswa. Kubasha kubitsinda, kwakira icyo ijambo ry'Imana ritubwira n'inyigisho za Kiliziya, nuko kunyura mu muryango ufunganye. Gutsinda ikinyoma, ukabaho mu kuri, kubaha buri wese, kurwanya ibyo bishuko bya Sekibi bidusaba ibyo twigomwa, nuko kunyura mu muryango ufunganye. Ubundi umukiro uratugenewe twese. Ikibazo rero si umubare, ahubwo ni uko nguko guharanira kunyura mu muryango ufunganye, kandi tugakoresha neza igihe tugifite tukiri muri ubuzima hano ku isi. Kuko igihe tuzasoza urugendo rwacu hano ku isi tutaritwaye neza, tutarakurikije icyo Nyagasani adusaba, ntago tuzitwaza ngo twavuze amasengesho menshi, twaririye tumwere imbere yawe, wari twumvise misa nyinshi, ariko tutarakurikije gushaka Imana, ntago ibyo bihagije kugira ngo tuzinjire mu ngoma y'Imana. Ubwo natwe twazabwirwa nk'uko ivanjiri bitubwira ngo ntago nziyo muturuka. Birakomeye ariko birashoboka. Nyagasani ari kumwe natwe, yaduhaye na Roho Mutagatifu utumurikira, udutakambira,
kugira ngo dukore igitunganye kugira ngo tunyure muri iyo nzira muri iyo nzira ifunganye muri uwo muryango ufunganye twirinde kunyura mu nzira y'igihogere Roho Mutagatifu rero atabara intege nke zacu aradutakambira n'umuvugizi wacu tumwumvire kugira ngo dukomeze guharanira kuzinjira mu ngoma y'Imana twahamagariwe kuba intungane dukomeze rero kumvira Roho Mutagatifu kugira ngo tugere kuri uwo muhamagaro Nyagasani Yesu nabane namwe